Minisitiri ikintu wakoze wafasha umuntu n'uyu musore n'urubyiruko nawe nubwo yashatse umugore nubwo ari umupasiteri ariko aracyari muto ari mu rubyiruko ariko wafashe urafata urafata urakunja kunjwa umuteza urubyiruko turamwanjama ibi bintu ariko rero Godfather iyo noneho sinyishaka oya reka dutange inama inama akankubwiza ukuri wa mugabo we diaspora yakanakarengane umugenzi wacu akorewe ntabwo umuntu yajya gufata amafaranga yo muri buriya bukonje ngo ayohereze narangiza bamujundike bamugire nk'ikibuti nkaza ivuga ahubwo ti diaspora mumenye ubwenge diaspora mureke twakira ubutabera umugenzi wacu kuko ejo nawe ni wowe amamenye ubwenge nta kuntu atanga amafaranga yakoresheje ubutabera minisitiri yafashe uruhande rw'umuroko ntabwo ibintu bikwiye birababaje minisitiri we ibyo kutagize urubyiruko byo yariya nuko ibintu yarengereye ibi bintu birababaje fata amafaranga wigurisha uruganda kora gura ibyo bikenewe noneho numara gufunksiona turareba icyo gukora mu by'ukuri umukuru w'igihugu adushishikariza kubaka igihugu ariko you have no idea what people are doing to diaspora scammers are everywhere kandi na hagatsiko no one to trust turasaba ko byakwitabwaho rwose naho ubundi biteye ubwoba I am the living testimony afite testimony ngaho singuyu nunduje diaspora mwese mwagiye bakaba rimanganya ni mumenye ubwenge no mbere yo kumenya ubwenge aya makuru Janette ndabizi byamubayeho nubwo atarabimbwira ejo nabivuze muri space by'umubyeyi bahati muri space bate nabivuze urabikomoje bya Janette nabate ejo nti hamureganyije nabahati nti yabikubwiye ejo sinabikubwiye no ejo ntago bahati nabumbwiye ibyo by'umubyeyi gisetsa sinabivuze nkabikomozaho bate ejo nyakubwiye ko amaje ntago witanguranirije ukaza nakubwiye ngo iki ntago witanyura wa witanguranirijwe ukaza wambwiye ngo iki wambwiye ngo iki ngo none narakubwiye ntago mvuze izina ry'umuntu ntago mvuze ibyabaye ariko amakuru y'umubyeyi yangezeho ndayafite tubyihorere Okay. Ejo ntago muri space baje kwitangura ngo vigire umushuti wawe. Ni byinshi ibintu bakorera diaspora. Uburetse gato. Mwabantu mwe muzanira umuntu bita rudahunga. Ibi bintu nituza kubiva imuzi. Rudahunga ari kubaka inzu imaze kumutwara miliyoni 250. Mwe muretse mbereke. Nitwe tuvuga ibintu uyu mugabo. Mwe muretse gato ya mbereke. Wacecetse cyangwa wagiye uretse gato Jabo urebye foto nshizeho ntabwo ari King James wenyine murebye foto nshizeho kuri dashboard muyirebe nyishizeho nonaha uyu mugabo yafashe umwana bita ibintu yamukoreye si iby'i Rwanda uyu mugabo mumureba aho hejuru ikintu kibabaje ni umuntu wa trusting umuntu uyu nguyu ngo niwe ngo afite ibikorwa akora ku buryo yubakira muri presidence nguwo aho hejuru ibintu yakoreye umwana wo muri Amerika ntabwo ni igitangaza nayo turabizana ntabwo ari King James wenyine ariko se katubaze iyi mihepfu tubamo kuko nibashyirireho ababa nimudushakira ubutabera ibyo uvuga ngo nitubemenge nushaka kuvuga ngo tubemenge ubwongo bw'abantu barakupa ntituzongera gukora ibikorwa remezo mu gihugu nibyo ushaka kuvuga niko kubamenge Godfather ndi mu kazi ariko reka mfate umunota umwe wonyine okay ndi mu kazi niyo mpamvu nk'interruptinze ndabizi ko utabikunda I'm sorry no it's okay yeah well ibyanjye uko byakugezeho simbizi ariko reka nkwinginge ntugire ikintu wongera gutangaza ku byanjye kuko birica iperereza right oya nta kintu ndabikoreho ariko numvise ngo ejo wabivuze ahantu muri space
ntabwo nigeze mvuga ikintu uko mbivuze ariko nabivuzeho. Okay. Nagiye kwa bahati nje mbivuze byo bya ndabinagiye kwa bahati ndavuga nti eh. Ntabwo. Urimo kunyumva? Ndi kukumva. Urimo kunyumva? Eh. Ubuviretse mureke kugira icyo mbivugaho njyewe amukam. Nabimenye bukiri kare ntabwo bizanya affecting cyane ariko maze kuhapfusha miliyoni ebyiri n'ibihumbi magana abiri mirongo itanu so far mwumve miliyoni ebyiri zo kuri side n'ibihumbi magana abiri mirongo itanu birenze amasezerano yasinywe na noteri yasinywe n'ubutegetsi ibintu byose biri very clear ariko ayo maze gupfusha kuko njyewe bibaye kare mbitera torch kare like torch means kubibona bukiri kare right ariko ubwo mbibonye bukiri kare urabona ko n'ukwezi mvuye mu Rwanda niko hashira nako kumaze gushira ntabwo ibintu nabimenye ukwezi mbese basically ntabwo birafata n'amezi abiri kugira ngo ibintu tube tubiretse ariko miliyoni ebyiri n'ibihumbi magana abiri mirongo itanu zo iyo amaze kugenda kandi murabizi mw'abantu mwe ayo mafaranga kuyabona birababaje nk'ubu turababara dukora n'iki birababaje n'umuntu niyo yagutwara magana atanu biba bibabaje so ukuntu rero byakugezeho simbizi ariko njye nagira nasabaga ko biba biretse one day bizakemuka urakoze cyane kandi I promise thank you. Ngo ndumwe wana niye ibingi bimira no munda ngo pi. Thank you. Ahanga urakoze cyane kandi ndagushimiye. Ibingi bihanga ndababwire ibintu mw'abantu mwe ariko nshimiye umubyeyi bita Marie Emakire umuyobozi wa Transparency Rwanda International Rwanda niko bimeza niko bayisoma jabo unyibutse. Hanagize ati ibyo nibyitwa umwenda kuko ntiwamugurishe. Niba uko ubivuze ariko byagenze ndumva ari ubwambuzi kandi bukwiye gukurikiranwa n'amategeko nta munyarwanda wemerewe kurenganya undi yitwaye icyo aricyo ubusitare nemera n'ubunyangamugayo kinga James wakwambuye ubusitare bwawe ntabwo wabaye inyangamugayo uyu mugabo mwasangiye akabisi n'agahiye ubwambuzi nibyo bita bido confiance urakoze cyane King James ntabwo uri umusitare uri umwambuzi niko umuyobozi wa Transparency avuze abadiasipora muzi imbeho yo mu mahanga muzi ikintu bita urubura abatwazi b'amakamyo muzi ukuntu gutwara ikamyo ari risiki ikomeye muzi dolari kurikozaho imitwe y'intoki na bizi ziri ahangaha bigoye umuntu agafata miliyoni mirongo itatu n'esheshatu akazoherereza umuntu hanyuma umuntu akayayongomera akayarya diasipora nimuhaguruke dufite uyu munsi wonyine niyo mpamvu ngiye gusaba ikintu kimwe yuko iyi dosiye tugiye kuyivugaho ariko duse nk'abayisubitse kuko iminsi tugiye kwinjiramo yatuburizamo bigatuma iyi dosiye tutayiva imuzi tuzabisubukura icyunamo n'ikivamo ntabwo biza kuba nk'ibya Coach Gahera na Bruce Melody twaje tukarunda aha bakananirwa gusubira ko twese tukinjira mu cyunamo aha ntibikunda iyi dosiye tugiye kuyivugaho gato tuzayisubukura icyunamo kirangiye niko bimeze tariki 28 z'ukwezi kwa gatatu 2024 nakoze tweet igira iti pundi wabivugaho gatoya kuri mu nyoni cyore muri Canada se izo ni squirrel hallelujah thank you niba mubyibuka tariki ya 28 z'ukwezi kwa gatatu apana kuri uyu munsi kuri eshanu nibwe mwemwe mukangutse tariki 28 nakoze tweet igira iti umuhanzi James Ruhumuriza wamamaye nka King James biravugwa ko yacucuye asaga miliyoni mirongo itatu n'eshanu umudiaspora utuye Sweden yatanzwe mu mushinga wo gushinga uruganda rwa kawunga ruherereye Rugende impamvu nakoze ibingibi ngashyiramo n'uburari bwo kuyobya ntabwo nifuzaga kugira ngo ngaragaze ikibazo kuko ntabwo cyari cyanjye ariko nk'umupaparazi azi broga nagombaga kubikora gutya nkavuga ko bivugwa ko ariko nari mfite amakuru yose afatika kuri iyi kese y'uyu mugabo mwebwe mutazi atarajya hanze I have everything kubona umuntu bashobora kumutwama
nimvuga kumutwama gufata umuntu bakamupfukiranya hakazamo n'imbaraga zikomeye z'umuntu nka minister agafata ikibana agakubita ku munwa w'umudiaspora. Iyi message narayikoze yagize message 103 imaze kurebwa imaze kugira views 175,000. Uyu mudiaspora yahuye n'icyo nakwita ishyano. Uyu mugabo yarahumaniwe, uyu mugabo yaribwe, yararenganijwe.